yo leo ni ikipe y'abafana benshi kandi barimo n'abantu bafite ubushobozi bafite amaboko nabo bagomba kuyiba hafi bakayisengerera abakinnyi abaje abakire ba Rayon Sports biragoye biragoye ntibabishaka ntibabyemera keretse ngo ari bo bayobora bazabura uko bayobora ariko niyo mpamvu mvuga ngo gihari ibintu nemera abantu bibagirwa vuba nk'ubu hari ibintu abantu barenganyaho Sadat kandi arengana nk'uvunye abonye abakinnyi bakomeye bari mu kipe y'igihugu bashoje arayirekura Rayon Sports kandi n'abataramu bakavuga ngo n'igikombe burya kugitwara Rayon yari ifite ibirarane byinshi atayihemba uwagobotse hafi ni Tadeo kibagirwa subiza inyuma wibuke abakinnyi bamwe bahembwa imishahara Sadat abahemba baramaze kugenda ariko nkwibutse urabyibuka ndabyibuka igikombe batwaye Nyakarambi bishyuzaga amezi nk'atanu imishahara batsinze kiri buriya ngo umuntu wabaye hafi akajya abare mu mutima ni Tadeo Muvunyi aregamye Muvunyi abonye igikombe agiye kugitwara Muvunyi araza ariko uribuka amapirime Sadat yatanze mbere ko aba perezida na Sadat yari aho ngaho amapirime menshi ndabyibuka nyamara mu nzozi Muvunyi uramubona gase reka reka Sadat yatanze ariko cyitiwe ko Muvunyi yatwaye igikombe 2019 tujye dusubira inyuma Sadat baragitwaye bamaze kugitwara ikipe ayegurira Sadat kubera iki Manzi Thierry kapiteni arashoje Manzi arashoje Sefu arashoje munyibutse abandi bakinnyi Muvunyi utakongera amasezerano abo bakinnyi urashaka kumbwira ngo iyo Rayon Sports bwo ayobora kuyikunda sinzi nabwo ndi tesha agaciro na rejya mu matsinda ni Muvunyi ayoboraga ariko tujye tunasubira inyuma tunarebe abo bantu uyu munsi badafasha Jafide ku bwa Sadate bari bafite wari ngo ona yaba yari Muvunyi bari bafite groupe hari ibyananiye bafite groupe isekeje ku bwa Sadate Sadat yafashe wa periode sezereye yaba yasezereye koko ifata bitwa muri bwa ko niyo kipe yarimo bitwa ba mujyanama na ba kibungo kibungo ramwibuka na ba komodoro yavuye ku mumena na ba axel ramwibuka muri gamba urwo kwe komodoro yari muri kundi yarari mu yado kuna axel yaravuye mu isonga mu isonga nibyo yavuye mu isonga rumwana yadukora so ntari ari muri gasogi muri gasogi ari muri gasogi yavuye muri gicumbi yari yamaze zinakije ariko aho mvugira Sadat Sadat na ba oya buriya twibagirwa vuba yisanze mu bintu bimutunga abasajati kandi bimurenze bimusaba imbaraga nyinshi n'abarambo se ntabwo ntiyari mu we n'abarambo nyine abakinnyi b'amakiye baciriritse nibwo bushobozi bwari buhari kibungo nibwo bushobozi nyine Sadat yari afite icyo gihe hari wayo murenganyirizo ekipe yari isenyutse burundu ariko nyunga rero Muvunyi wo mukire ko agiye kandi ari bworeye umukeneye ariko uyu munsi tukajya kuri mikoro urabona Muvunyi agihari urabona mu tujye tureba ibintu byombi ni Muvunyi koko nibyo yobera Rayon Sports ariko mu gihe kihe iyo bamubwira ngo igikombe cya 2019 cyatwawe harimo ibirarane byinshi uwarwanye ni Sadat ni Tadeo abantu babiri bararwana igikombe baragitwara ariko bigira n'amahirwe ko Apr yatsindwaga icyo nacyo ntabwo wakirengagiza Sadat ko yaratsindwaga Apr yatsinzwe cyane iyo sezo Rayon Sports itwara igikombe cyiterwa Muvunyi igihe cyose ariko uyu munsi ukurikiranye abantu bari muri komite bari hafi niyo mpamvu nanjye nakubwiye nti icyo gihe Muvunyi uramubonaga cyane hafi y'ikipe ahubwo Sadat niwe wari uyiri hafi baravuga atakwiriye no kwiyobora ariko niba ikipe igeze cya rekritema kugura abakinnyi kongera amasezerano n'abakinnyi bakomeye ukayirekura niba ibintu bimeze neza uzaza aho naho harimo ikibazo ukumva gusa ngo Muvunyi ngo yaguze umukinnyi ngo yaguze abakinnyi umukinnyi umwe se yakubaka ikipe Sande Jimo niwe wamuguze ni nawe yaguze na Sarpong ku mafaranga ye ntabwo yarahenze Sarupongo kiragize yarahenze ngo yaguzwe 2025 ndamuguze ubu twabyemera baguze 10 sinzi uwa kane niwe mbimbwiye 2025 babihaye ikipe ye 10 babihaye ikipe ye ngira ngo Sarupongo bamuha 2025 ubwo bagomba guhana bakaranye yaravuye muri bere k'umucerisi yareka rero ko umucerisi kwa bikomeye umuntu rwose amenye wowe nayo niyo mateka buri Rayon Sports ngo Rayon Sports yifuza sezi itaha ngo Kadime ndiyaye mwizamu Oya changanje. Gosero mogo. Kadime bashinja gukora urutonde. Umukeka. Gukora umukeka. Ngo uzitondekanye. Ayayaye. Buje gutsindwa. Nibwo ngo abayateretseho. Ugiye ngo hakimu mitima izake bayisenge meri. Uraxe. Yozima Olivier Sefu, Kelvin Kampamba na Muhajin. Milton Kalisa, Moses Pili na Mohamed Shabani
Imanu bari bari kibazo ariko amazina ari imbere ntacyo twari. Kwa mbo ikipe ubwo yabikomeye. Kiri arashoje ari free. Si baba bamutije muri iwabo. Hari ibintu bibiri. Hari kuguma aho bamutije muri Zambia cyangwa se wo mushaka amugura. Kalisa Milton ntabwo twamwibukaga ariko reyo yamugura. Bayisenge kuba dakira muri Kenya twamenye ko yari yavunitse. Ariko reyo imubonye n'u defense ari mwiza hagati. Umutima defense. Ya mbona na Fosse nawe yego yarafunze umwana w'ikipe na Fosse yaza muri Rayon Sports agataha ariko nibyo uziko Rayon Sports mu mikoro ya yerega tubitekereza mu mikoro ya Rayon Sports niba ufite Fosse na Bayisenge mitima rwanira umwanya nabo cyane Rayon Sports wakubaka itaguhenze kandi igatanga umusaruro uri kumbwira ngo muvunyi yaguze Shabarara ngo agura Sarupe ngo na angahe. Na uri mwengu angahe baguzwe kuri manda cyangwa atanze amafaranga yarabagura Ni kuri manda ye. Tukaturavuga amafaranga ye yatanze atayobora reyo. Ngiye kugura Rayon Sports. Ngiye kugura Rayon Sports abakinyi ntayobora. Ko sinemera n'ikintu cyo kuvuga ngo nzayigurira abakinyi ariko nyiyobora. Ariko uziko niba wakuyikunda ko ari ikintu nyibukije. Usubije amaso nyine ugasanga nyine amafaranga yavuye ku muntu nyine ku giti cye. Wenda turetse ibyo ikipe ikomeye. Oya niba bidakomeye ariko nyine amafaranga utanze. Uziko Sadati yaza abantu b'imbere. Cyane Sadati yatanze menshi menshi kuko ukomeje gucya gikomeje nibutse ko najyaga mu nzove Sadati ya champion yagiye kurangira primeze ari zutunze ikipe Rayon Sports ngaje mu nzove mutsindi ngindi ha miliyoni 15 nta kirashinzwe muri Rayon Sports nta kirashinzwe ntacyo kandi perezida rahari umurusha ubushobozi nyuma gutyo byabaye nk'abantu ngaho tuburira ubwenge rimwe na rimwe uyobora ikipe murusha ubushobozi n'umukire nta muntu utemera ko mu bunyero umukire Sadati umuntu ugishakisha amafaranga ni ufite umutima wo gutanga prime Tadeo nawe ubarakize cyane ariko aratarakira cyane ku rwego ariho uyu munsi nawe akazirikana yuko agomba gushyira hwaye nta bantu babiri ariko uyibazwa ni umukire cyane ariko uyu munsi tukaririmba ngo urabona ngo muvunyi tujye tunasubiza ubwenge inyuma turebe abo bantu dushaka kuko nibo uyu munsi uvuze Tadeo ibyo yakoze cyangwa se Sadati tuyagarutse hari icyo abantu bavuga bati byibura abantu bagaragaje urukundo ku kipe ariko nkungu ariyo nakwemera uyu munsi atade ne yaguze ejo mwabivuga yaguze itike yo kwinjira kuri stade ya miliyoni eh yari guse urumva ameze nka kanti yase urumva ariko byibura gakaje urukundo kandi yatanze umwe uti umfite twabwa itimana kanyuze nuvuze ati Sadati yatanze amafaranga menshi kandi ntacyabazwa muri reyo ya champion abatwaye igikombe ati yajyaga mu nzovu akavuga ati ndabaha 15 n'umutsindi y'imaci ndabaha aya n'aya ushinzwe ikipe ni umukire cyane ni perezida ntagaragara tujye tubanza dushyira ibintu ku mucyo kugira ngo abantu batazagwa mu mutego tuvuge ibintu kuko binafatika uyu munsi ubwo uti Sadati yagarutse muri reyo hari abatamwemera ndabyemera ariko ashobora kuba yatanga igisubizo kurusha muvunyi icyo nagihamye oya ariko sinakwifuza ko agaruka ku umuyobozi wayo n'urugero rye ntanze uyu munsi ahubwo yagakwiye kujya muri komite uyu munsi gacinya uvuze ngo yagarutse muri reyo hari ibintu bifatika umuyobozi perezida hari ibintu mwibukiraho gacinya atwara igikombe cy'amahoro 2016 atwara cya shampiyona 2017 ariko ndashingira ngo niba uri perezida w'ikipe ikipe urayitaye igiyemo imyenda abakinnyi ubundi bazatwara igikombe gute bishyuza amezi menshi ntibishoboka ugobotse ni Sadati udafite icyo ashaka nubwo yaje kuyobora nyuma ariko tugahora turirimba yuko muvunyi yayoboye neza Rayon Sports wakuraho retard akagarura muvunyi kareka aho je si impari dore ikintu cyiza numbwira ngo Tadeo ari vice president icyo gihe nuwateguye nuwashinzwe gutegura Rayon Sports gana Tadeo arimo mbere yuko Jafidira ayobora Rayon Sports Tadeo nawe siwe uhanshingano zo gutegura ibya Rayon Sports yari arimo kanama we na ba n'uyu ba yego bwanje n'abantu batatu bagaruka kuyobora Rayon Sports gacinya twa ibikombe bibiri nka reke ni igikombe ifite inyota y'igikombe 2016-17 sinibuka neza Tadeo ariko Sadati nubwo nta gikombe yatwaye kwishyaka yagize n'amafaranga yatanze kandi ubu ngo afite ubwatsi bufatika none si yandi bya kera ubwo bari hejuru afite amafaranga uyu munsi yaba avuga ngo agenda kuri muterankunga gusa muterankunga arashyiraho nawe ashyiraho aye niba ngombwa cyane cyane mbonye abantu batarenze batatu ariko ibyo kuko twaba tujya mu mujyi w'uko muvunyi ari umukire nibyo nta uri buhinde ko muvunyi ari umukire ariko mu rwego rw'imiyoborere ya Rayon Sports izagira umumaro izatanga umusaruro muvunyi usanga wapi niyo mpamvu bavuga ati igikombe cya 2019 ni icya Tadeo na Sadati
Sadat dafite cyabazwa Tadeo ari vice president. Tadeo ari vice president bibinashimwe n'ikene. Tumva ari vice president. Igikombe cya champion abako ari cyabo abo bantu babiri. Nyamara hari president ufite amafaranga menshi. Ariko utarahembaga icyo gihe ibirana by'abayishano ryose basigara bavuga ati reka twibande kuri prime byibura. Imishahara tuzayishaka nyuma. Oya urumva ikintu cy'ingenzi wenda nahiti kuri no ngingo nuko Rayon Sports igomba kubona amafaranga uko byagenda kose muri kandi mvuba ntago ari kire n'ubwo mu banyamuryango banahakanye oya abanyamuryango baza nabo pare yabo ntago wayirengagiza wenda ayo make yabo sa Rayon Sports ni ikipe yabo mbere yabyo niyo mpamvu mbere navuze ntago byiba gaciro navuze ngo ikipe ifashwe na score ijana ku ijana kaba ariyo yitaho twe kuvuga ngo yabaye yayo oya kuvuga ngo giye nzita kuri Rayon Sports ibikeneye byose none abandi batera nkunga bazajya bishyura score kugira ngo ikibazo bari gikemuka cyane Rayon Sports mu buryo bworoshye abandi bishyura amafaranga ariyo bazajya bishyura score score yatanga ijana ku ijana noneho ni make make yaboneka ajya muri score nicyo cyambere cyafasha Rayon Sports soko ngo yabaye yayo ni ishaka Jean Fidel akomeza iyobora uko iyobowe rwose ariko mbere ya byose umutera nkunga mukuru bimere nka byagiye gese mu muri yanga bimere nk'ibya Modeuji Modeuji atanga ijana ku ijana abandi batera nkunga bakishyura mu abahanga rero babireba buriya mwari muzi ko yanga ishaka ubu GSM nta n'ijana izagitanga yanga irashaka kwitunga ijana ku ijana buriya yanga yinjiza miliyari buri kwezi aho merukira miliyari buriya yanga ibona miliyari cumi n'ebyiri avuye he mu batera nkunga batandukanye sport pesa abatera nkunga bayo iyo uteranyije ubona miliyari cumi n'ebyiri z'amashiringi esheshe tuzashuza amanyarwanda ubwo urumva ko guhemba ikibazo bakigira ni icya recruitment GSM nayo ngo isigaye bagenera ivuga ati mugomba kugura abakinnyi batarenze abo iragenda igabanya amafaranga yabahaga iragenda igabanya nubwo ngo uyu munsi score ushobora gutangira ishyira mu miliyoni magana atanu cyangwa miliyari kabwo tirashaka ko bakareba score y'abagabo n'abagore zikomeye ariko se zitaha nzakoresha miliyoni magana abiri kuko abakinnyi benshi bazaba bagifite amasezerano mu bakinnyi naguze nzaba nkeneye ntabwo tuzaba dukeneye abakinnyi barenze miliyoni magana abiri tuzongeramo no ku mupira wubakwa tuzongera gutanga menshi tubongera amasezerano kandi tuzahendwa twatanze menshi tubagura ariko mu kongera amasezerano ibyo byose amafaranga azajya hasi none rigakubitiraho ko n'abandi baterankunga bazishyura score niba ari kanari mu nyungu bose baterankunga ba Rayon Sports RNIT Terambere Fund za Chop Life ariyo bo itanga miliyoni ijana imibare sinyibuka ariko abo bose bagomba kwishyura score kugira ngo igire icyo igabanya mu mafaranga yatanze nicyo cyatuma Rayon Sports ikomera noneho nayo igashyiraho kuvuga ngo amafaranga nayo abahaye miliyoni magana atanu akenewe kugura abakinnyi beza kubaka Rayon Sports ikomeye ariko sinkeneye kugura abakinnyi mu buryo bw'akajagari ni ubuhe buryo muzagura abakinnyi cyangwa yishatse nayo yashaka ikipe y'abantu bashinzwe gushaka abo bantu kugira ngo uce akajagari uce n'ibintu by'injawuro kugira ngo utazahangikwa abakinnyi nicyo cyonyine cyafasha Rayon Sports kuvuga ngo amafaranga akeneye ni miliyoni magana atanu dore ngizi kuri konti ariko sinemera kugura by'akajagari sinemera kumbwira ngo wongere amasezerano ugana ijuru oya nkeneye abakinnyi bakomeye batanga umusaruro ariko niba nk'iyo lisite Hitimana yasomaga mu kanya ngo y'umuntu ngo abone areyo ngo yatware igikombe cumi n'umwe kazungu umuntu aranyandikiye ati muri gupfobya muvunyi ati muvunyi uramugereranya na Sadat ute ati muvunyi yagejeje mu matsinda nabivuze tubyo bavuga byose niwe wari uyoboye Rayon Sports nabivuze rwose oya umuntu se yapfobya muvunyi gute namupfobya gute nanavuze ni abarusha amafaranga bose ariko aribyo ntemera mbitangira n'impamvu rero yatwaye igikombe cya shampiyona 2019 perezida wayo ufite amafaranga menshi ntiyabonekaga ntibamubonaga habonekaga Sadat oya reka tunabyiroshye gushyira muri kazungu ni ukuvuga ngo nyuma yuko niba rero uri perezida ukunda Rayon Sports yigaragaraho nyine mu bihe byose nyuma yuko RGB ifashe uno mwanzuro wo gushyira ku ruhande abantu bayoboraga mu minsi yashize abo bamuvunyi ya ba Sadat batamushimiye si n'icyo kuki RGB itavuze ko mu bantu bayoboye Rayon Sports twaragenzuye turakurikirana dusanga hari umuntu koko wagize umumaro ni muvunyi wayoboye nta biro igira ni muvunyi wayoboye idahembera igihe ni muvunyi wayoboye utabaza ibikombe aho bibarizwa ariko nk'umuntu ubarusha amafaranga ukomeye akaba ari wowe watanze umurongo w'abandi bayobora Rayon Sports turakaba nshobora kurenzaho nakangaka ni ukuvuga ngo nyuma y'iyo myaka yose turacyabona
abunga wa abandi waje nyine bashizwe ku Rwanda basaza ati batadeye nyine baracya participate mu bikorwa bya Rayon Sport wenda tadeye ntiyaza ariko iyo miliyoni yayitanze yaguze itike kwinjira kuri stade y'umwaka sadati nimba haba ibintu byabe gutanya amafaranga izo nyine utanga menshi muvunye nyuma yuko cyaje kuri kibaye sinavuganye na sadati nibi gutangaza kubu ntitwabonye ko abura miliyoni 500 ashaka kwemera 5/10 kuri mu ngo kuri buge yatanze prime buriya yamaze yavuze ko nyine bari bugaba ari butanga ni bigutangaze umujana kuri buri mukinyi kwaza avuga ati miliyoni 500 zanye ngisi mu zinyandiko cyane ubwana kwa kugurugira rwose nazi kuri umukinyi ukomeye nazi ba mugateranya nabandi ni bigutangaze muri ubu Rayon Sport kenye amafaranga cyane sadata azarusha abandi bose none ugasanga urabona kanaka ni umukire akunda Rayon Sport none twabipimira he umuntu ukunda Rayon Sport adatanga amafaranga mu gihe leta zamubona himukeneye ahubwo akaba kubikira gusa urabona Jean Fideli nananirwa uwamukuraho uwamunaniza ugasanga nibyo abantu bazengurukaho ariko niba ukunda Rayon Sport ukeneye gufasha uhari uko mbyumva yewe ari nabyo nkawe navuze nti hari ikintu gisa nk'igihuha mbona gishobora kuba gisa nk'igihuha ko nananiwe kwemera ko ari byo bamwe baravuga ati Jean Fideli yacitse intege kubera kudatwara ibikombe ikipe irasaba amafaranga menshi bamwe baravuga yuko rwego rwose abonye umuruhura ari nk'umusaraba umutwazi w'umusaraba we ngo yayirekure bivugwa ariko wategereza na none ukavuga siko mu giswahili akunda kuvuga ngo kambi ya wapinzani ibi bintu uko biba mu nkambi y'abapinga ayo makuru uko ariho asirikira yaba ariyo ako nabyo bene bikaba byanashoboka nyuma y'imyaka ine ashobora kwipima akavuga ati se nyuma y'imyaka ine nakoresha imbaraga zanjye zose zishoboka iyi kipe ntitwari igikombe cya shampiyona kubera nakavuga ati nanjye nawe umufana usanzwe mu bivugwa ariko icyo ntemera ni icyo kumbwira ngo ariko twavugaga Rayon Sport ikeneye amafaranga abayafite bose bari pfumbase ngo bavuze ko tujya kure y'ikipe Sezi Jean Fidele ntadushaka ugasanga mbega aho biganisha ni ugukuraho Jean Fidele batubwiye ngo tube tugiye ku ruhande ngo tube tugiye ku ruhande ngo muri abanyamakuru none se mugiye ku ruhande mugiye kwa mukeba na amahitamo yanyu nibyo koko ari ugasanga aho biganisha ni ibiki intege Jean Fidele hari ikintu bitiranyije Jean Fidele akamubwira ngo niba yanacitse intege niyongere imbaraga muri we hari iyo mu burokore aravuga ati niba acitse intege Imana ikongera imbaraga cyangwa se nawe ishakemo ibihe byiza ishakemo ibihe byiza ibikomeye byarakozwe Jean Fidele yabaye umusirikare ari mu barwanya igihugu guhagarika jenoside yakorewe abatutsi byari bikomeye byarakozwe igikomeye isoko yabara urugamba rukomeye rwa rugiye kurangira urugamba iyo rushyushye korale oboti ministries ya deperi yamye ntiyaryama twashira nivuga ngo urugamba iyo rushyushye nibwo haboneka kunesha iyo rushyushye rwa rugiye kurangira kaba kagihangana bitera kunesha ubwo rero niba ngira ngo off mic imbyo tukavuga batati niba dufite abantu batekereza kuba Visit Rwanda yamamazwa mu Iburayi ahantu hakomeye ikaba iri muri Afrika Super League n'ibindi na za bar na mbega abantu batekereza ibintu bikomeye by'ubwenge kandi bibyara umusaruro se abo bantu bakwiriye kubwirwa ko amavubi yazanye yarije abo bahanga bari ku rwego rwo hejuru abandi barishara bagatekereza yarije cyangwa bagatekereje ibigena ubwonko bujyanira yirije ibintu imishinga iremereye amavubi igihe kirekire ahantu ushobora kubona bataka babiri batatu bakomeye niyo wabaha miliyoni y'amadolari uvuga uti bazakina imyaka 8 ikipe y'igihugu byanga bikunda muri iyo myaka 8 amavubi azaba akinye 4 kiriya bintu nyine ubona ko bifatika by'abanyabwenge b'abahanga nibyo gutegereza yirije wa Bugesera urabona no kumanuka abantu batekerereza igihugu kidakora ku nyanja kidafite zahabu gicukura kidafite peteroli bakagitekerereza kikaba kibayeho amahanga akakimenya kikaba ari igihugu cyiza muri Afurika abantu ntabwo bakiri abantu bakagisura ari benshi iyo yose ikakimenya iyo yose Imana avuze biri mu muyoboro w'umuntu ushobora kuba umuyobozi mwiza hari igihe umuntu ahera ku murenge akazamuka akayobora akarere ariko ibyo avuze yita Imana bivuze nk'umuntu ushobora kuba umuyobozi mwiza w'igihugu igihugu kidakora ku nyanja igihugu kidafite amabuye y'agaciro igihugu ariko kikaba peteroli mu bihugu bikomeye muri Afurika abantu rero batekerereza icyo gihugu u Rwanda rukavugwa kurusha Afurika y'epfo uzi zahabu bafite perezida wacu aravugwa cyane kurusha Ramaphosa niwe Ramaphosa kikavugwa kurusha Angola icyo warukize iyo G20 yateranye
Afrika yepfo igomba kuba irimo ibihugu bikomeye, ariko perezida wacu watumiwe abakomeye kurusha Afrika yepfo cyane. Ibinyamakuru by'Iburayi biba byamuvuzeho nuko ngo dufite abantu b'abahanga badasanzwe. Na navuga wenda ubwenge karemano wenda Imana yaduhaye ese abo bantu batekereza ibyo bintu bihambaye uburyo kwamamaza kuri Arsenal, Bayern Munich, PSG, wenda hazaza na Real cyangwa Barcelona, ibyo bintu bakaba batako Super League na Champions League, nasabye ko tuza na Confederation, nasabye ko bashyiramo amafaranga binashobotse no mu karere bura tukire kugafata. Ntibibe yuko abantu bintu binemfaguza Kagame Cup n'abanyeshyari badashaka iryo zina ariko bakaburuho banyura, binashobotse bura no mu karere haba harimo Visit Rwanda, Sekafa y'ibihugu, Sekafa Kagame Cup byaba ngombwa ni ikagira ikintu kwa kenshi hano i Kigali. Ntabwo rero abantu batekereza ibintu by'ubuhanga bakwiriye kubwirwa ba Elijah. Umuntu umaze umwaka umwe ngo mukishara mu nama mwakoze mukavuga ngo twabonye umwata kwa Bugesera kinini n'Amavubi mu mushinga muremure dufite uko Amavubi yajya muri kani no mu gikombe cy'isi. Ibyo bintu mukabibwira abo bataramu bicara abo bahanga bagatekereza ibintu bihambaye ku rwego rw'isi. Isi yose imenye ngo hari igihugu cy'u Rwanda, babona kuri Arsenal umuntu akagira amatsiko yo kuvuga nzajya muri icyo gihugu, bwacye akayibona kuri Bayern Munich, bwacye akayibona kuri Paris Saint-Germain, bakavuga ati ariko igihugu gishobora kuba kidasanzwe muri budget by'apanga mu mwaka, akavuga ati nzajya muri iki gihugu. Dukenera ibitekerezo mu mpira wacu muri Lyon-Zio Ferwafa ko bigomba kuba ari ibintu bihambaye. Ese mwari muzi ko hari igihe twavuze hano nsohotse kati bito reka nako nkavuge, arambwira twahawe amahugurwa n'abantu ba FIFA na CAF batubwiye ko gahunda yabo abayora umupira bagomba kuba barawukina, niyo plan ya FIFA mu myaka iza muzamubibona. Nta kwita kuza gusa ngo ngire ngo mfite amafaranga ngo reka ngo narize ngo mfite metrize, oya ntabwo bihagije. Kandi yujuri nawe yarize, kandi amurane nawe yarize, abayobora amakipe n'abayobora federasiyo FIFA umushinga wabo ngo bafite, si ibyo ngo wakinye academy, ngo wakinye muri junior, ngo wakinye wakinye umupira nyine ku rwego rw'ikipe y'igihugu, nibo bantu bashaka bazajya bayobora umupira FIFA, nicyo kintu ishaka. Biriya bya Samuel Eto'o niwo murongo barimo uyobora federasiyo, ubwo wenda banje tapu nabo bashaka kuyobora amakipe muri Cameroon, gutyo gutyo niwo murongo barimo kugira ngo bave muri ibintu byo gutomboza nk'ibi bya Elijah twavugaga. Ariko Jean Fidèle nabonye ikintu abantu bakunda kumu blaming aho ngo amaze imyaka 5 ngo rero nta gikombe nine wa gatanu wa Sadati ubundi Rayon Sport abareye ubundi bibagiye ko ari yamaze n'imyaka 8 nta kitwara n'ose niwo yubura sio navugaga se sio yavugaga yego ari twabishima muri iki gihe tugezemo ntago twabishima gacinya ariko byarabaye nta gishya gacinya na Muvunyi bayoboye Rayon na Sadati na Ntampaka mu bihe bitandukanye, turebe iyo myaka bayoboye yatwaye ibikombe bya championa binga si none se uretse bibiri icya gacinya na 17 cya championa na 19 cy'icya Muvunyi, ariko tuvuga ngo ni cya Sadati na Tadeyo ko perezida w'ikipe yiretse idahembwa deyo twaye ukome 2013 yari maze imyaka 8 yari maze imyaka 8 irongera yitwara 2017 ubwo ni imyaka hanyuramo imyaka 4 ine eh 2014 na 5 na 6 hanyuze mu 3 ayo na 7 yagitwara ishishaho arongera hanyuramo umwe gusa aperera kibura ni 9 regitwara none hanyuzemo 5 2021 hanyuzemo 5 no kuvuga ngo byo ntago umuntu yabishima, ariko si ikintu ushobora gufata ngo kibaye bwa mbere mu mateka kibaye bwa mbere ubwo ngo arimo arandika amateka mabi nk'ayo Man U yanditse ejo bundi itsindwe imikino 14 muri shampiyona mu mateka abafana ba Man U bazivuga ko ku bwa Ten Hag ku ngoma ye Man U yamaze yatsinzwe match 14 bitarigeze bibaho muri sezimu mu myaka 10 mu gihe twibukaga ko Man U yabaye karindwi yavuye ayo yari ifite igikombe, ayo n'amateka yandi yanditswe David Moyes. Ikipe yari ifite igikombe yabaye karindwi, ikipe ikomeye y'ikigugu ku isi, none nyuma y'imyaka 10 uyu nayo yanditse andi mateka. Ni ukuvuga ngo rero Jean Fidèle nta mateka mabarandikira Rayo, nyamara ku rundi ruhande hari ibintu yagiye ashyira ku none kamwibutsa ko Rayo ni ikintu kimwe muri iyo myaka 8 tuvuga nta n'igikombe cy'amahoro. Rayo yari ifite igikombe cy'amahoro kimwe yagitwaye 2015 ndabyibutse muri iyo myaka 8 Rayo yatwaye igikombe cy'amahoro kimwe imyaka 8 nta gikombe cya shampiyona imyaka 8 itwaramo icy'amahoro kimwe cya 2005 uko nibuka indi myaka yose yari igihumbi ni wangu iri irindwi
Bango rayo si ikipe yamyitwara ibikombe byinshi ngubwe ngo ubu ngo nibwo kandi ifite 7 mu myaka muri sezon 30 ngubwe ngo Jean Fidèle ngwanditse amateka mabe ahubwo mu mushimira ibyo yakoze abantu bibagirwa ko Rayon Sports ifite ibikombe 7 gusa nyuma je rusize kora batutse imyaka 77 yari 7 biba byoroshye kubibara 2-2 iragitwara cya gatatu 2-4 iragitwara tozo na Batista 7-13 Gomez 5-17 Masoud Djuma 19 Robertinho nibikombe 7 gusa rafite imyaka 33 muri sezon 30 imyaka ni 29 ariko sezon 30 ahubwo mu mufashe ikipe mu yubake mu hatane igikombe cya champion ibyo byo kuremishyamba Jean Fidèle ikipe Jean Fidèle ari byo navuze n'uyu munsi nkivuga Jean Fidèle nta mpira zibizanagura kumenya ariko akeneye umuntu uzi umwizerwa ariko numwadi Jean Fidèle ntaza akora byose numwadi administrateur Jean Fidèle yashyize ibiro Lyon Sport ari fite Jean Fidèle yaciye kajagari muri Rayon Jean Fidèle ahembera igihe ariyo mpamvu aba bamuvunyi barahitaga bakiruka kuko nta kuvuga ngo ariko twakora iki kugira ngo rero igihemberwe igihe oya yashoye gwa n'umuterankunga wagira amafaranga n'umufatanya bikorwa wayo mukuru ari we Skoro bahoraga mu nduru barwana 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 nka Sadati wabo babatu nuko ari umusiramu wenda atamwinzoga Yarwo se yajyaga ifungirwa ikibuga cy'imyitozo ikazerera kumumena. None kuri malaria. Kuri malaria ahubwo. Yashoye kuganira nawe yongera amafaranga ko babanye neza. Nubo bagomba kuyongera. Rayifite departements ziri gukora abakozi bahemba. Ashaka abandi bafatanya bikorwa. Resport y'abagore bimeze neza. Hari kintu abantu badaha gaciriga. Resport y'abagore ngo ni ikipe ikomeye giye gusokira Rwanda. Jo bundi zabiri muri Ethiopia niba ntibeshye. Ibyo nabyo. Urumva? Hari umuntu wanditse mu myaka 8 twamaze tutabona igikombe. Ngo harimo ngo ine yamuvunye. Nibyo ari mine yamuvunye rwose nibwo muvunye raje bwa mbere